gasimana yanjye ko ntawe yarababaye none se umuntu nk'umugabo yarira atababaye swambwiye ko yashoboye no kurira yariraga cyo ni ibintu byumvikana ku muntu w'umugabo nyine ibyo nibyo byambabaje nanye navuga se mu byukuri ikintu gituma yiyahuza inzoga muri ubu buryo ni ikihe ni wabona ari wowe nese wambwije ukuri nk'ikintu wakoze ko ashobora kugishingiraho wenda mbonga kintu cyambere kibaho ngangira ngo rero ngo kuri mu muri zira stress zawe na peace mora mushwana rero ntago mbikunda ubugomba kujyana niba ari haraka yagameze ngo urimo kubona ako debretse nkareke bebe buretse nkareke wenda buretse nkareke reba urimo kura nkano mazu ukareba kintu kibaya ukareba ukumva kaga keza gahuwa ko mu kibaya ukareba ibiti ukareba imyaka ubone iyo ni waruka kubira wowe urakurikiye subwo buri kumva byibuze oye bwo tanje kuzana ibyo by'imiti ndumva nta gaciro bifite ariga umupfumu nugiye ngo nuko adava batse umfese iyo muhuye banza umve iyo nakurasaze nka gusiga umuti iyo muhuye ni nko kumuhubika ubwo bwo bubufite ahubwo murahura akaba ari we ugira gute cyamva muri ibyo bintu bidafite na wakagira ubwo aba wakintu dukoretamenye ukuntu abaye wemera ko umujura ashobora gukwiba agakwiba mwahura wowe bibye akaba ari ugira ubwoba sekibi way wowe bibye akaba ari ugira ubwoba ibyo bintu warubize umujura akakwiba wamubona kandi uziko yakwibye akaba ari ugira ubwoba kandi yarakwibye ntabwo ibyo bintu bize tuve muri ibyo nyibyo ahubwo umva reka nkubwire impamvu rero ntazigera na rimwe nemera ibintu byawe reka muzahura kwice huko uzahora wumva nkupinga ukagira ngo hari ikindi uribuka ibi nge nawe dupanga kurya kampani ya Paul dukoresheje imiti yawe nibyi na biriya bintu by'abakurambere cyawe wadutanye kunshiramo uribuka neza ko byatunaniye kuva icyo gihe nahise menya ko ibintu byawe rwose ububeshya abantu niyo mpamvu ububona mu ipinga nanze mbimubaza ariko morning peace tekereza sawa simwe mu bitera se ako se pisi utekereje neza watekereza ukambwira ngo wenda reka tuvuge ngo nigiye wabikije amafaranga wa nakubwira ngo amafaranga ngo baraje baramfata ngo bamfatiraho imbunda hano hari umuzamu urinda hano wowe ukabyumva bisi narakwizeraga ariko icyizere wakikuye nakikuyeho it's fine nakibazo nakubwiko amafaranga yanjye yagiye niba uri ready umbwire nyakuri ni ukujya kuri bank kazana amafaranga yanjye niba uri tayari umbwire nyakuri mabiri ya sibyo asibyo nk'ibyo nta icyizere nakigufitiye ibyo byamanye nureka nkubwire si amafaranga ushaka niba umva uri tayari ushaka kuyakoresha umbwire ngende njye kuyakuzanira Peace, wewe na William. Ibyo uvuga ngo waraho ngo ninge ngo warashyigikira mu bintu byose byari ukugira ngo ucuke nicyo mu mutwe amafaranga miliyoni n'igice niyo mafaranga utekereza yuko nari nsonzeye cyane ku buryo nashaka kuyakwiba ari uko kwiba sinafata n'izimwe nkayigurisha kandi ntubimenye akosira uri muzima cyangwa ufite undi muntu uri kukujya mu matwi kukubwira ibigambo miliyoni n'igicuro rero usanga pisi ariyo mafaranga nsonze ndu wiba kuko nkatinyuka kuri iyo miliyoni n'igice ku mwana nkawe hari n'ikindi kintu utari uzi nono ndashaka n'uburenganzira ku mitungo yanjye nono biri siriyasi kandi reka mubwire sira ujye ukora icyo ushaka sinzongera kugushyigikira
sinzongera no kuvuganira imbere ya William. Sibyo, ujye ugenda na William, wowe n'ubicara na William, icyo akwemerera gukora icyo atakwemerera ukiborere, ntuzongere kuzungana n'uzongere gukora iki. Ni muri bamwe. Ese uko ushobora kuba nakwiba miliyoni n'igice? Niba utekereza ko nakwiba miliyoni n'igice, wowe sirazi. Nundi muri bamwe. Ndakimubwira. Amafaranga ye nyubako kandi ubwire ngiye kuyakuzana nyaguheza. Ariko kuzongera kugikora, ikintu n'iki nakimubwira, sibyo? Birambabaje kubona ari gutekereza gutyo. Ariko sinzi niba ari gusa, ushobora kuba ufite uwundi muntu wenda wita ko ari umujyanama wawe kandi atari umujyanama wawe ngo ukubeshe. Igihe twabaniye miliyoni n'igice niyo mafaranga ubonye yo kuvuga yuko ndi umushura twakwibye, twafatanyije na musaza wanjye. Hashize imyaka ingahe imitungo tuyikurikirana? Hashize imyaka ingahe? None mwayimpaye. Miliyoni n'igice niyo ubonye ko tugiye kurya? Niyo mitungo se mwayimpaye. Wakitonze wacishije make iyo miliyoni n'igice uririra yo ntiwayibonye muri iriya nzu, ntiwayikuye muri iriya nzu. None se iyo utakwemerera ko ukayigeraho wari kuyabura amafaranga? Ureka mubaze, igihe cyose umaze ejo bundi mu kwezi kumwe ubashije kumenya aho iriya nzu iri ukayikuramo ariya mafaranga? Mbese ibyo byose ntabwo uri kubyumva neza. Njyewe icyo nshaka ni ikintu kimwe, nkore icyo ngusabye kandi ndashaka uburenganzira ku mitungo yanjye. Wowe na William mubyigeho neza, ndashaka imitungo yanjye. Uko mbona ufite umuriro ariko ubundi wari watangiye, niba warabashije kubona kuri iriya nzu, sibyo? Warabashije kubona kuri iriya nzu ukaba utangiye kubona amafaranga, ariko mu kwezi kumwe aka kanya ubonye amafaranga, umaze kumenya, none niba umaze kumenya inzu imwe aho iherereye ukaba utangiye kwifata gutyo, ibindi byose bizakurikira bizagenda bite? Ahubwo si wowe wabiteye? Nabiteye neza. Amafaranga yahiriye ubwo uratubeshya ngo bayatwaye he? Ikibazo ufite ni uko amafaranga bayibye, cyangwa ikibazo ufite ni uko ushaka amafaranga yawe cash? Ndashaka n'imitungo yanjye ariko. Mva wimvangira mutwesira, utandakaza n'aka kanya, sibyo? Utandakaza. Niba amafaranga ariyo uvugira aka kanya, aka kanya twicaye hano mbaza amafaranga yawe, sibyo? Tugendeje kuyagwa kuri banki. Ariko indi mitungo yawe ntimwongere kugira ikintu n'iki nakimubwira, ujye ugenda uvugane na William. Ntuzongere kuzungisha inama n'umunsi n'umwe. Niba ari amafaranga yawe, ambaye ngo tugende nyogoreza muri iyo yawe n'igice, sibyo? Ariko ibindi byose ntuzongere kugira ikintu nakimubwira. Utekereza ko miliyoni n'igice yawe ariyo nari nsonze? Ntabwo ukuntu yirakaza yakusekarakara mu buryo. Aya masaha uriba niyo ndutwite. Mva mubwire tu travaux, sibyo? Ngiye kureba mukuru wanjye ameze nabi. Ndashaka ni ukuri ntandi hantu ngiye pe. Mukuru wanjye witwa Macuwana niwe ngiye kureba, rero mbabaye rwose wijijishe undeke ngende, ntabwo ndi butinde, ni iminota mike cyane ngatangaruka. Kuri kugenda niyo nda ntabwo bishoboka. Bosi yarambujije mu iminsi kuri we, ntabwo ugomba kujya bya mukuru wawe, ntabya mukuru wawe, kata dusubire mu rugo. Asi tutakubwiye wajya umucamo koko? Oya ntabwo ujyama. Va mu nzira sinimo duhita nakugonga. Ntabwo ujyama, ntabwo ujyama. Ubusubu ngubu uyu utoto ari kumwe usimba nisabe nari kuba mwanyihoreye, ubu ngubu ntibaba basi banangeza aho ngiye. Ubu ngubu ntibanakagara ngo banangize ninjiremo turi kumwe. Inshingano tutarabafite ni ukukurinda n'inda yawe. Mbabarira, ni ukuri, ni imbabazi ngusabye. Nese tutura ngukorera iki? Ngukorera iki ngo usubireyo? Nta kintu wankorera, nta kintu nshaka kutujyana pe. Cyasimbura ubuzima bwawe n'ubwo umwana twite wa boss. Nta kintu ndi bube ni kwa mukuru wanjye ngiye. Oya, mukuru wawe ni mukuru wawe, n'akazi kanjye, akazi kanjye ni wowe reka. Uyu munsi mbi. Okay, umva nkubwire, sibyo? Ya nkubwire.
umva nkubwiye sibyo ihangane tindatu afahe 20 sibyo yafate oze kugura fanta sibyo ariko mbabarire ureke ngende ni minota mikiya kandi ntago bwo ari bubimenye sibyo ariko undeke ngende sibyo mba mabujaye ngiye ibintu bya nukuri pe nago ndi butinde ni minota mikeya ni minota mikeya kandi nawe ari kandi ni nagaruka nuko ndakongerera ndi ni nagaruka ndaguhandi sibyo ngiye utikamubwire nta kintu cyatuma suzugura boss eh ntago bishoboka mukuru wawe ntago yanyikira akazi nibishoboka urangezayo umubwire ko nakunaniye kunanze gusubirayo nibyo ravuga ko nze wewe ntago bishoboka nta mafaranga chaka ndahimbwa ntago ushaka kutuzugura bose ijuru y'amafaranga akubindi kamubyiza ukuri ngaho ngaho nirugarukeho nsubiyeho rwishimbe rwiziritse ku muntu ukagira ngo ako wagiye uheza umunama umuntu agora amafaranga ukanga kuyafata wowe amafaranga ndahembwa ndahembwa suhembwa ikize ubu suhembwe nandi nkagwa yakugwa nabi ngaho ngwira tusubire nyine dusubire ngaho ngabanyamagambo ukunda akazi kacu niyo mpamvu tutira ngaho tugende rero uzi ngwe wahita unterura cyane Mami yagenda nta kibazo. Yego cyane noneho. None se kuhe uko waheze. Sa, naraheze ariko ndigushaka kuza kureba no kubareba mwese. Azana basuhuza, tukanaganira ndifuza ko hari ibintu tuganira byinshi cyane. Yego. Kuko mba numva byaheze mu nzira igihe wahereye uvuga uri hafi. Ubiterwa buriya ntabwo nanjye mba mbyanze ahubwo ni kwako ndibona bafite ibintu byinshi abarimo kandi urabizi ko nyine ibintu biba bitoroshye ibintu byo gushaka ubuzima ntibabikoze nta rebe natwe nyine ariko twari dukomeye no mu rugo baraho nta kibazo none se amakuru ya siyansi wawe amakuru ye ni meza nawe rwose nta kibazo rero pe tumubwire guhanure guhanure rwose ndabizi neza ko uri umukobwa mwiza kandi witonda nibyo uramenye ntuzamubangamire amubangamire uzamufate neza urabizi ko twese tumukunda kandi
tumuba mu muryango wacu ndabizi kandi nawe urabizi pe ntago izo ngeso njyansigira iyo rwose uramenye uzaho nishitambu gatambwa ari wambaye nawe ndoje bahungu bice gihe baza bakako kureba bakagushukashuka bakagera gute nawe ukavamo byawe urumva ndabizi neza kutajya ushahakurika kandi utuze ukomere ndabyumva bro nta kibazo pe sekibi sekibi wey waramemukiye narimbayeho nuje n'umuryango wanjye narubahwaga umuryango wanjye warashe uransenya urandimbuye sekibi ntabwo nubwo nakureze ariko singiye ukubyara papa uvuze ngo iki ngo oya papa bishoboka biteze nagaribyo ushatse kwivuga ko ngiye na rusara tutavukana aka box karimo karimo ikintu nakugeneye uri kumva ye kandi ndashaka ko nibamara kukaguhereza ugenduka ukabike neza igihe uzawumva ufite amahoro utuje ufite umutima utuje uterereye urimo uranyumva uretse mbaze mubwire igihe uzawumva ufite umutima utuje uterereye uri kuyumva ufite amahoro mu mutima ubumva utuje uzagende wiherere ugafungura ujye wareba icyo nakugeneye ku buryo nyuma yaho twanahindahinze urusaro tumubwira tuzana ku gasanduku tugapfundure turebe ikintu kirimo umwana nawe tunaniye neza mu rwanda ariko tuguciye mu ijambo burya Michel ntabwo yakoze neza pe umukundo atakoze neza neza niba yari yarise yateganyiriza abana yagomba kuko umwana n'undi abana bose ni bamwe ni wowe uri kuvuga ngo ni uburenganzira bwe nese mama gute atari uzi kariya gasanduku ko ari mu iki Sinari narakubwiye ko utazajya urenga hano